Isezerano rya kera, igitabo cya kabiri cyanditswe na Mose cyiswe Kuva. Igice cyaho ni icya cumi, umurongo waho ni uwa gatatu. Aragira ati: Mose na Aroni binjira mu nzu ya Farawo baramubwira bati: Uwiteka Imana y'Abaheburayo iravuze iti, uzageza he kwanga kwicisha bugufi imbere yanjye? Reka ubwoko bwanjye bugende bunkorere.